akomeza amuhamagara amubwira Imana namuganyiza akaboko kumva yari atarakonja aho ngashyize akaba ariho kajya nafashe nko mu matama nsa nk'umunyeganyiza ndavuga ati wati ibi ni ibiki bibaye mama papa ubwo ntiwabagize ubwoba araza amukoraho aravuga ati bigenze bite aramuhamagara mama Fiona wapi ahita ahamagara ahamagara abantu ati nimuze mumfashe turebe mama Fiona yari arimo asenga ariko ntabwo nzi ikintu kimubayeho kuko avuze amena tubona aratuje natwe dukaniye tubona ntabwo akiri kubuja bo mama twamujyanye kwa muganga tumugejeje baratubwira ati rwose amaze iminota batubwira iminota amaze ko ayibaze umwuka washize noneho navugije induru mvuze induru ndavuga ati mama ntabwo wagombaga gupfa rwose utankoreye n'ubukwe ariko se mama ibi ni ibiki koko mama kubera iki wagenda uyu munsi kandi ubizi ko twese twari twakubabariye mama kuko ibi ni ibiki ukoze nararize ndarira nta muntu washoboraga kumpagarika kugira icyo ukora nyine Stefano araza arakomeza atangira kunyumvisha ukuntu ari cyo kintu imana yari itegereje ko twese tumubabarira turi batatu muraho neza reka mbasuhuze aho uri hose inshuti ya day cyangwa do everything yourself uko bisanzwe uri kumwe na Celeste Habonimana guhaye ikaze rero niba ari ubwa mbere uje kuri day niba utarakora subscribe wikore kandi reka nshimire umuntu wese wakoze subscribe rwose ni umugisha kubagira turabakunda cyane inshuti zo mu Burundi turabakunda inshuti zacu zo mu Rwanda mudukurikire umunsi ku munsi turabakunda cyane abo muri France Belgique Uganda Tanzania Zambia Malawi Amerika n'ahandi hose ushobora kudukurikira ubwo mba ngerageje kumva abantu nzi neza ko bari muri ibyo bihugu ndabasuhuje cyane kandi mbifuriza amahoro y'Imana kugira ngo tubane n'uyu munsi mu nkuru ya none y'urukundo ni karibu cyane amazina yanjye nitwa Fiona hanyuma reka mbabwire inkuru yanjye inshuti za day ahari wenda nawe ushobora kumva iyi nkuru bigatuma hari ikintu gufasha muri ubu buzima reka rero ngende ntangire inkuru yanjye ubwo nari ndi mutoya rwose nabayeho ubuzima busanzwe bw'abandi bana ariko mbona wanjye nkajya mbona nyine bameze nk'abantu batumvikana ariko papa ntashake kubigaragaza na gatoya gusa washishoza ukabibona ko rwose atari abantu bakundana cyane ariko nyine ukabibona ko ari umugore n'umugabo badakundanye urwa rukundo rwinshi cyane ariko papa akabikarma ku buryo udashobora kubona yabwiye nabi mama twumva iteka nyine nahoraga numva wanjye ariwe ndi gushinja amakosa ubwo mama twaraganiraga akajya mbwira nyine ukuntu papa wacu aba adashaka kumuvugisha ukuntu ahora amuhendahenda kandi koko nanjye nareba nkabona mama wanjye ni umugore ahora mu nzu y'Imana aba yagiye gusenga aba yinginga Imana aradusengera atekereza nkavuga nti rero mama wanjye yagushije ishyano ni umurokore mwiza ariko kandi ndebera ukuntu papa aba atamwitayeho ubona papa atamukunze ese ukabona papa yababaye cyane ukabona ko atari proud y'umugore cyangwa ko adashimishijwe no kubana na mama noneho bikanyobera ni njye wari muti wacu ndi Cadette hanyuma njye numvaga nyine ibyo ngibyo atari byo ngomba kwinjiramo naragiye ndiyigira niga amashuri yanjye niga tumwa n'umuhanga niga neza cyane dore ko bandihiraga no ku bigo byiza ndangije rero naje guhura n'umusore turakundana umusore yitwaga Stefan turakundana cyane nkajya mubwira ukuntu nyine ndamumwanjye cyane kuko icyo ni ikibazo yakundaga kumba
kumbaza. Yakundaga kumbaza nyine ngo ninde muntu wa mbere nkunda muri iyi si. Nkamubwira ati rero pe Stefan ndagukunda urabizi ariko by'umwihariko nkunda muntu wanjye. Noneho nawe yaza kunsura yareba ukuntu nkundana na mama bikamunezeza cyane akavuga ati mu by'ukuri nanjye haba mama wanjye twakundanaga gutya. Nkamuserereza nyine yambwira ati oya nta muhungu wakundanye na nyina nk'uko nkundana na mama wanjye. Ubwo rero igihe cyo gukora ubukwe cyarageze urumva nyine njyewe na Stefan twarakomeye nanjye narangije secondaire ariko ndi kwiga kaminuza. Arasaba ati se ko afite akazi keza ntabwo namwemerera tukajya kubana and then akazandihira tubana. Ndamubwira ati se wambabarire kuko nkarangiza icyo gihe naburaga umwaka umwe. Ndamubwira ati nanyihanganire ndangize ndabura umwaka umwe. Arabyemera uwo mwaka icyo gihe narawize ndawurangiza nkiwurangiza rwose nzagraduating. Ubwo yahise ampropose ku munsi wa graduation yanjye yahise yamproposa ndetse anansaba ko bibaye byiza rwose tutashyiramo intervale nini dushobora gukora mariage byibura mu mezi atatu ari imbere. Kubibwira mu rugo rero ntago rwose byagoranye naragiye mbibwira papa. Papa arambwira ati rwose byaba ari byiza cyane bibwiye na mama. Mama arabyemera arambwira ati rwose nta kibazo. Batangiye rero prosesi z'ubukwe birumvikana ko mu bintu twakoze twagiye no kwipimisha VIH hanyuma tugeze kwa muganga baradupimye badupimye SIDA. Noneho mu gihe twari dutegereje resulta nibwo Stefan yambwiye ati se sweetheart buriya usanze na radio babigenza gute ako bibaza sika nanjye ndaseka nyine mbona wimbwira ibyo bintu kubera ko Stefan ndagukunda cyane kandi koko naramukundaga cyane. Ndamubwira ati mbabarira wishaka gutekereza ibyo bintu ndagukunda cyane ntakubeshye amarangamutima atari iki sha sinzi uko nyine nagutakaza kubera urwaye SIDA ntabwo nzi ko nabishobora. Stefan aramubwira ati sha kabya ndabizi neza kutanyemera. Ndamubwira ati mpana nakwemera. Ubwo nyine ariko twasaga nk'ababraga ariko nyine mpita nanga ati mpora witekereza ibyo bintu ariko nyine mpita nkanyuzamo. Ndamubwira ati kese usanze narandiwe byagenda gute. Stefan yarambwiye ati mpati nakubeshye ni uko nyine mbizi neza kuri muzima ariko ubundi sha biba bigoye. Ubwo ahashize umwanya nibwo dokteri wari wamaze gufata egzame yaraje aravuga ati Stefan na Fiona murahari turamukiza turanguye. Ngo arangije aratubaza ese harya mwambwiye ko mugiye kubana ati yego none mushaka buri muntu muhereze igisubizo kwe. Njye nahise nitanguranwa ndavuga ati oya nta kibazo twazana. Mpita mbaza Stefan ati sheri hari ikibazo se tujyanye kumva ibisubizo byacu twembi. Stefan arambwira ati ndumva nta kibazo. Twaragiye rero dusanga dokiteri tuhageze nibwo dokiteri yatangiye nyine kutubaza ese usanze waranduye dore mwitegura kubana usanze waranduye byagenda gute ese urumva witeguye kumenya igisubizo nimba ufite nimba usanze waranduye se wabigenza ute. Njye naramubwira ati nyine nabyakira. Na Stefan aravuga ati yego nanjye ndumva nabyakira ati ahubwo tubwire ati gusa ntizera ko turi bazima. Muganga rero nibwo yahise abwira ati rero rwose n'ubundi umuntu yanduye nta nkiba yacitse amabere nta kibazo gihari rwose birashoboka cyane ko wafata imiti kandi igihe rwose runaka wagombaga kuzapfira akaba ari nacyo upfira. Ati bisaba ngo ufate imiti neza ubundi uba umuntu usanzwe nk'abandi. Ariko twumvaga kuba ari kutubwira ibyo ari byo batuye babwira abantu bose. Arangije ahera kuri Stefan aravuga ati rwose nasanze ndi muzima
nta kibazo ufite. Arangije ati ariko very sorry Fiona rwose waranduye. Ariko atararangiza ati waranduye akivuga ngo very sorry, numvise umutima ubita ayo ibyo bintu ngo naranduye nkaho nigeze byumva. Nahise ngagara, baramfata baranjyana. Dr nyine nawe yibaza ukuntu yabonaga nkomeye, ariko nta kindi cyari kinkomeje. Ndi imbere ye atubaza ngo dusanze twaranduye, numvaga ntashobora kuba naranduye kuko nari mbizi neza ko SIDA yandurira mu mibonano mpuzabitsina. Njyewe rero nari mbizi neza ko iri isugi nta muhungu n'umwe twahuye. Kubera izo mpamvu rero numvaga ntekanye. Tubaza ngo musanze mwaranduye, numvaga kuri njye bitashoboka. Na Stefani yarabizi ko namukaniye rwose pe, kubera ko njye namenye ubwenge mbona mu mwanjye ari umukristo. Akajya njyana kuri eglize nkisengera ngataha, ntabwo nigeze njya mu bintu by'abahungu, nta muhungu n'umwe nzi. Nyine impamvu nari poze ntuje atubaza nimba usanze waranduye wakora iki, numvaga bitabaho ko naba nanduye. Gusa natekereza ko nshobora gusanga Stefani yanduye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Urukundo namukundaga namwihanganira, ariko naratangaye hahandi nyine ubwonko butashoboye kwakira icyo kintu. Nisanga nyine naguye muri koma, noneho kuko nari ndi no kwa muganga, yaba dokiteri na Stefani ngo bahise banyibona bakira mu bitaro, bahita bakira mu duserumu tugarura umutima mutima wari uri gutera gahoro cyane. Ubwo baba bashyizemo amaserumu, ari nako Stefani ahamagaye mu wanjye arambwira ati rwose Fiona agize ikibazo mu wanjye. Aramubaza ati ese bigenze gute? Stefani yanga guhita abibwira. Arambwira ati nyine ararwaye, twari turi kwa muganga, ariko n'ubundi abaganga bari kumwitaho, nibigukundira usumurebe nyine. Ubwo Stefani yaramukubye mu masegonda make mu mwanya, yaje kundeba kuko mu mwanya yaramukubye cyane cyane. Urumva nari bucura bwe, ariko noneho by'umwihariko tunakundana. Abandi bakuru kuri njye bari bakuru cyane, baranashatse, ari nk'aho ari njye wasigaye mu bukaye, nabwo narahasigaye igihe kirekire. Kuko hagati yanjye n'umuvandimwe wanjye harimo imyaka 8. Yaraje arandeba, ari nabwo yahise ajya kuvugana n'abadokiteri barabimubwira. Njye naje kugarura ubwenge, mama ndi iruhande, yarize byamurenze. Ari kumva nyine ibyo bintu bitabaho, ari kumva bidashoboka. Aho nagaruye ubwenge nibwo namubwiye ati mama nawe uri hano? Arambwira ati yego mafiye ndi hano. Noneho ati mama dokiteri yambeshye, sibyo? Mbwira ko yambeshye. Mama noneho ararira cyane, ararira arasenga. Mama ari umuntu usenga, abwira Imana ati Mana ndakwinginze mbabarira unkize irya none. Noneho ndakora iki? Ndabigenza gute? Nkabona mama ameze nk'umuntu uri kwishinza amakosa, nkabibona ko atari kundenga, nyawe ndanga ntunganye. Ambwira ati gute warwaye SIDA? Urwara SIDA gute ubwo wagiye mu busambanyi? Nicyo ngicyo ubundi natekerezaga ko mama ari bunshinze. Nkajya mvuga ati wenda sinigeze nsambana, nkabona ntari kubyumva. Nkumva ibyo biri bumbabaze cyane. Igitangaza cyambayeho rero, mama yasenze abwira Imana ati Mana mbabarira ndakwinginze ndagutakambiye, yaba izi zari inzuzi Mana, ahubwo yaba napfaga ibi bitarambaho. Ibi ni ibiki bimbayeho Mana yanjye? Nyine ubona mama yahangayitse yataye umutwe. Ndavuga ati ariko se mama wari ubizi? Mama arambwira ati oya mwana wanjye ntabyo narinzi, ntabwo narimbizi. Ariko ihangane umere neza ukire, ugomba kumera neza. Humura ndangije numva simbyumva. Mbwira mama ati mama mbwira ko ndi kurota. Mama arambwira ati nanjye nicyo kintu cya mbere ndi gusaba Imana, iyabaga narotaga.
mwana wanjye yabize izari nzuzi nkaba ndi bukanguke mva njye narifashe ndikubita umubiri wose ndebe ko nakanguka wapi mpamagara Stefane ndabibona ko Stefane we yandakariye ndavuga ati Stefa basi se uri kwizera ko nta wundi muhungu nzi Stefani rero yarandebaga nyine ukabona ko harimo akantu kubera ko buriya kwizera umuntu nyine ni ikintu gikomeye cyane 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 iyo ageze mu bintu nk'ibyo ubona ko bigoye Stefani nyine kwanga kumwamura wabonaga ndi iruhande ariko neza neza muri visage ye ukabibona ko adashaka kunyumva ndetse ko atazigera nayumva ubwo rero nakomeje kubaho amara iminsi abaganga bahagarutse kutuganiriza baganiriza na mama babwira mama nyine ko agomba kunana tukaganira akambwira ukuntu ngomba gufata imiti byose arabimbwira ngo rero iminsi ishize twaratashye njye dutashye nkajya mubwira ati mbabarire ikintu cyonyine nshaka nimunsabire basi Stefani mbabazi mama yahamagaye Stefani njyewe na mama na papa na Stefani twari turi mu rugo mama nyine aratwicaza aratangira rero atubwira story ye ari naho yahereye ari gusaba papa imbabazi aravuga ati papa Fiona urabizi neza ko kuva nakizwa nagusabye imbabazi nta nubwo nzi ikintu nzakora ariko mbabariye ukanyumva irya none ni ukuri ndakwinginze mbabarira nongeye nkomeza kubaza mama ese mama ikintu kiduteranije aha ngaha ni iby'uburwayi bwanjye ese waba wabubwiye papa mama ati yego ndabizi ko ikiduteranije aha ngaha ni uburwayi bwawe ariko kandi impamvu nabahamagaye mungana gutya nasabye imana imbabazi igihe kirekire mwana wanjye dore urinze ukura na nisanda cyasaba papa wawe imbabazi papa wawe yanze kumbabarira gusa yanze no kunta ku bwawe no kuko namwerekaga ko mfite guhinduka ariko ikintu nakoze mu buzima nkora nyicuza nta nubwo nzi ikindi kintu nabikoraho ati rero simbizi no kwicwa ntabwo bikwiriye ahari se wenda ni iki ngiki Imana yansigarije kugira ngo ibi byose bibe ndeba bibe mpari ariko kandi nasabye Imana imbabazi nibwo papa yahise avuga n'uburakari bwinshi avuga ati ibyo wakigira byose kuba warakijijwe ngibyo ngibyo ntabwo bindeba kuko wakabaye warakijijwe mbere y'amafuti yose wakoze mu buzima hanyuma ubonye rero ibibazo bibaye ibibazo ugiye gukizwa umva genda ukizwe nakubwira iki narabikubwiye ko ntabwo nzigera nkubabarira icyaba icyo ari cyo cyose ndabivuze n'imbere y'umwana wanjye ni ibintu nari naranze kuvugira mu maso ye kubera n'urukundo rwose yagukunze ariko kuri iyi nshuro ndabizi ko umwana wanjye nawe atazigera kubabarira ubwo nari mfite ubwoba Stefani nawe ari aho noneho mbona nawe atangiye kugira ubwoba aribwo twese tuvuga ese mama watwemerera ukatubwira inkuru yose ibintu byose muri kubivuga mubicamo watwemereye ukatubwira mama aravuga ati cyokora ndibaza ko icyo ari cyo kintu kingoye mu buzima ariko reka mbivuge kugira ngo nduhe ku mutima wanjye ndi gusaba Imana ngo icyampa byibura narangiza kubabwira ibintu byose umwuka wanjye ugahera naba ngiye neza ndizera ko ijuru ryanyakira numvise ngize ubwoba ndavuga ariko se mama ibyo bintu igihe wabihereye watubwiye koko mama yaratangiye arambwira ati rero Fiona mwana wanjye kandi nawe Stefani mwana wanjye bazanye hano kugira ngo mbabwire iby'ibisubizo mwabonye ati hanyuma urabizi neza kurutanwa na mukuru wawe nyakunadi mama yabimbwiranye agahinda gakomeye nanjye numvaga nshaka kumwumva mu by'ukuri
arambwira ati rero ko nari mfite mukuru wawe wawe bagize batya ku kazi abantu bamugirira ishyari bamaze kumugirira ishyari twari tumeze neza dufite amafaranga menshi icyo gihe afite akazi keza abantu bo mu kazi bamugirira amashyari bamaze kumugirira amashyari baramufunze barangije mukuru wawe icyo gihe yari afite imyaka itatu barangije bamukatira imyaka itanu noneho kuko nari nsigaranye abana batatu rero nabuze ibyo kurya mbura ibyo kugaburira abana mbura ibyo kubambika mbura minervare mbese ubyumve ko ikintu cyonyine nari nshoboye kuko njye nta kazi nagiraga ubwo akazi ka so kaburaga jyewe nyine ubwo nari wa mugore n'ubundi umenyereye kwirira amafaranga umugabo azanye ariko nyamara twari dufite inzu inzu yo ntiyari ingoye ntago nakodeshaga rwose ariko ikintu cyangoye ni ibindi bintu by'ibanze ku bana banjye ubwo rero nibwo naje kumenyana n'umugabo umugabo yitwaga Prince Prince twaramenyanye turakundana adahari ari mu nzu y'imbwa yafunze ajya njya gusura papa wawe ariko namusurishaga iby'amafaranga Prince amaye Prince rero yaje kunshukashuka urumva nawe kuko yaramfatiye runini akandirira abana minervare akampa amafaranga naje kwisanga rero nubwo tutakundanaga cyane ariko nta kuntu umuntu yakomeza byose ari iby'ubuntu nisanze nsigaye ndyamana na Prince Prince rero naje kumenya ko yanyanduje sida uko ibintu byose yankoreraga nawe ari mu bantu batadukundaga yari agamije kunyanduza nyine ku bwende bwe ubwo aho mbimenye narababaye kubyakira birananira pe aribwo natangiye kujya ngenda nanjye mubi nkazajya nywa amayoga nkanywa amataba ariko baza kunganiriza barambwira bati nzapfa vuba nindamuka nanywe imiti ndagenda rero njya kunywa imiti nkajya nywa imiti neza ndongeye ndijajaye muri icyo gihe nabimenyaga nari narananutse ndijajaye mbaye umuntu muzima mfashe imiti numva ubuzima bubaho numva ko ubuzima bushoboka ariko nyine ndabihisha cyane ko icyo kintu cyabayeho ubwo rero nibwo wawe yazaga aranavuga ati se ndakwizera nk'umuntu wari umaze inaha njyewe ntahari ubu nta bandi bagabo mwabonanye naramubwira ati ni ukuri nushaka unyizere ati njye rwose nta kibazo mfite amaze se ubwo we nkwizere arambwira ati yego nta kibazo nyizera rero ubwo njyewe na so twagize gutya turongera turasubirana ariko twagutwise turanakubyara akiza nyine ariko mwana wanjye ntabwo nigeze ntekereza na rimwe ko nawe waba waravukanye ubwandu cyane wakuze neza ugakura utarwaragurika ugakurura umwana mwiza ntabwo nigeze ntekereza na rimwe ko waba waranduye sida ariko kandi pawe yaje kumenya ko nanduye kuko yaje guhura n'imiti nafataga amaze guhura nayo namuhakaniye nivuye inyuma mubwira ko rwose uwo atari njye namubwira ati rwose si njye urwaye sida arambaza ati si iyi miti ndamubwira ati nyine iyo miti iri aho nanjye narayibonye rwose sinzi n'ukuntu yageze aho ngaho nyine namubwiye ibisobanuro wumva bidahwitse ndabibona ko atabyemeye uruhande rumwe ukabona nyine yabyemeye kuko yatekerezaga nyine ko naba ntayirwaye ariko ubu ndakumva nibyo ubwo rero wenda sindi bubabwire ukuntu naje kumenya Imana naje gukizwa ubwo ko n'ubuntu nagiriwe bugeretse ku bundi aho maze gukirizwa rero ngeze mu nzu y'Imana naje kubwira pasiteri byanjye byose ambwira ko ikintu cyonyine cyiza nakora mu buzima
ariko nicara nkabwiza umugabo ukuri. Ubwo rero Fiona nawe wari wagiye hejuru ho gato. Ubwo naricaye na papa wawe utekerereza ibintu byose musaba imbabazi mwinginga. Icyo gihe n'amarira menshi kubera ko numvaga nyine maze kwakira Yesu, numva ngiye gukizwa, nkareka iby'isi, nkareka ibintu byo kubeshya mbamo, numva neza ko rwose igihe kizagera ngataha, nubwo nanduye n'amabi yose nakoze, ariko byibura igihe kizagera ngataha amahoro, nkajya mu ijuru aho badapfa. Uko niko kwizera nari mfite. Ariko aho nabibwiriye papa wawe, urukundo rwose yankundaga rwahise rushira, arababara, arandakarira, akajya agenda agasa nk'uraye mu kabari, akararanywa amayoga. Ibyo nanjye kuko nari nzi ko byigeze kumbaho nkimenya ko nanduye, narabyihanganiye, ariko nkajya kugana isaha bizashira. Papa wawe rero yakomeje kunywa amayoga, rimwe na rimwe akaza akambwira nabi, atari ko ndamushimira ko atigeze ambwira nabi, wumva rimwe na rimwe akanankubita turi mu cyumba, namubwira ati basi wafashe imiti, akantuka cyane, akambwira ati iyi miti sinzigera nyinywa, nanjye nkabona ko kazapfa vuba, none se aranywa amayoga, ntashaka kurya, ntashaka gufata imiti. Nkomeza gusenga Imana ninginga, Mana yanjye wazamfashije kuko uyu mugabo byibura bwari mwakanyumva, akajya ambwira ati ikintu cyonyine kimbesheje hano umwana wanjye Fiona, ati kuko yaragukundaga cyane, ati kuko umwibutsa nyine ko aribwo yari akiva muri prison azira kandi akanamanika abantu, ariko akajya ambwira ko imyaka itanu yamaze muri prison ari mike cyane, n'abo bantu bamugambaniye bamubeshyera atari abahemu nkanjye, akambwira ati niwe muntu wampemukiye ku isi, niwe muntu wampemukiye mu buzima bwanjye kugira ngo nyanduze sida, ubizi neza ko wanduye, nanjye nkumva kuko dukwiye kubabarira. Hanyuma mwana wanjye Fiona, noneho kuri iyi nshuro ngo ntazi n'ikintu ngiye gukora. Urumva uwa mbere yari njye ku giti cyanjye, uwa kabiri yari so wapfapfanye atyo hejuru yanjye, noneho nawe mwana wanjye ubu nyine nkwiciye ubukwe. Stefani ntabwo yakwemera kubera ko asanze urwaye sida wandujwe na mama wawe. Mama yararize ararira, noneho tubona gikwera umwuka, nta wundi muntu wari wigeze avuga. Papa yari ari kumva ibyo byose kuko yari atuwe abizi, acecetse. Njye nari ndi kubyumva amatwi yacuze injereri. Hanyuma noneho Stefani we akimara kubyumva kuko bwaramwishe, aravuga ati ntabwo bibaho Mana yanjye, kubera iki koko wabyemeye ko mpurana na Fiona afite ibibazo bingana gutya? Yaraje kuko yasaga nk'aho yanyihoreye, yaraje aramu arambwira ati Fiona komera, Fiona ndagukunda cyane, ndagukunda kandi ndi kukumva umerewe. Mama we yararirarira imbere yacu neza, aratagangara ariko dusaba imbabazi. Njye narebye mama naramukundaga cyane cyane cyane, ibaze ikintu ngiye gukorera mama kiranyo. Umutima umwe ukambwira uti mbabarira mama wawe, undi ukambwira uti mama wawe ntabwo ari uwo kubabarira umwana ngome n'umwicanyi mubi, ariko nkumva ibyo hari kera. Ndavuga ati se mwana yanjye ukora iki koko? Ariko papa yahise avuga ati Fiona nizere ko impamvu zose n'amareaksiyo yose wagiye ubona kuva aho ukuriye, nizere ko rwose noneho anyumva. Nabwiye papa nakumva rwose, ndashaka no kukumva ijana ku ijana, ariko kandi ndashaka no kumva. Papa yarumiwe aratangara, aravuga ati none se Fiona mubwire nyine ko isi ubyakira kurwaye sida, kugiye nawe gutangira imiti ukajya umuha imiti buri munsi. Maze
mbwira papa rero mu by'ukuri nimara kumva mama yarahindutse ibyo tubiziranye kandi mama ibyo bintu byose atubwiye nta kintu na kimwe atubeshye mama umubabara afite nta muntu wese utawubona nta n'umuntu utawumva urumva ibyo ni ibintu yakoze atarakizwa amaze gukirizwa rero yarahindutse kandi nawe urabizi pa maze ahindahinze papa ndamubwira ati papa ese byashoboka ukababarira bwa rimwe mama papa yarandebye arambwira ati Fiona kuba ari wowe wansaba kubabarira mama wawe sha ndahamye ntashidikanya ko byanyorohera icyari kungora ni uko nawe utari kuri kumva nabwiye papa ndamubwira ati papa mu by'ukuri byaranguye kumva ko nanduye ndetse namaze no kwiyakira nakiriye no kubura Stefan ibyo byose narabyakiriye rero kubabarira mama nicyo kintu cyiza cyonyine asigaranye mu isi kugira ngo tumubabarire Stefan yahise afata ijambo aravuga ati oya nta nubwo ariko Stefan wamubuze naravuze ngo what Stefa ushatse kuvuga iki ushatse kuvuga nyine ko waza ukabana nanjye ndwaye sida oya ntabwo byo biri bukunde Stefa ndagukunda cyane nyine ku buryo no kureka bizangora ariko ntabwo nshobora kwemera ko tubana kandi bizi neza ko ndwaye sida Stefan yaravuze ati ariko icyaba kigoye nuko waza kumbwira ko utayirwaye kandi uyirwaye kuba rero uyirwaye none icyo ngiye hatari nawe wayiteye ni ukuri ndemera ntashidikanya ko nanjye nashobora kubana nawe noneho tukabana twese dufata imiti noneho nararize mama wanjye wari warize wataganga yumvishe ibintu Stefan avuze none harumirwa aravuga ati oya ibintu ndimo ndumva se ndimo ndabyumva neza Stefan ubukwe burakomeje Stefan ati cyane rwose ntabwo rwose kuba yaranduye ari byo ndi bumuhore atwenda keretse yaba ari we wabyiteye ikindi kandi wenda kubana nawe ntabizi nicyo cyambabaza ariko rwose nzafata imiti nawe ayifate tuzabana mu rukundo rwacu kuko n'ubundi twarakundanye ndabizi Imana izatugirira neza noneho papa yumvise Stefan avuze noneho byo biramurenga aravuga ati oya ntabwo ibyo bintu bishoboka uri kuvuga ngo wowe njyewe nyine ndabizi pe nabanye n'umugore wanjye ntabizi neza akarwaye sida none wowe ugiye kubana n'umukobwa wacu ubizi neza akarwaye sida Stefan yongera gusubiramo aravuga ati rwose ndabyemera ndetse nibaza ko n'amatariki y'ubukwe twari twafashe bibaye ngombwa tutayahindura papa yarumiwe aravuga ati ibi bintu ntabwo bibaho ntibinashoboka aribwo mama yahise atera isengesho ashima imana aravuga ati mana y'isi n'ijuru mana waremye ijuru n'isi noneho nemeye ntashidikanya ko ari wowe ubwawe wampaye kuvuga ibintu ndagushimye Mana ndagushimira ko ibyabaye byose ubirangirije ahangaha ndagushimira ko kuri inshuro umugabo wanjye anyumvise ndagushimira ko umwana anyumvise ndagushimira mama yarasenze arasenga arangije arangiza amena nawe ushize ntiyari arwaye mu by'ukuri uretse uko kuntu yari afite ubwandu yafataga imiti neza n'iki ndangije mama arangije kuvuga amena mbona nyine arasa neza aratuje twe twicaye mu ntebe mbona nyine ariko mbona akeye mu maso ndamubwira ati mama nkomeza amuhamagara amubwira ati mama akaboko
nkumva yari atarakonja aho ngashyize akaba ariho kajya nafashe nko mu matama nsa nk'umunyeganyiza ndavuga ati what ibi ni ibiki bibaye mama papa ko wabagize ubwoba araza mukoraho aravuga ati bikenze bite aramuhamagara mama Fiona mama Fiona wapi ahita ahamagara ahamagara abana ati nimuze mumufashe turebe mama Fiona yari arimo asenga ariko ntabwo nzi ikintu kimubayeho kuko avuze amena tubona aratuje natwe dukaniye tubona ntabwo akiri kubuja bo mama twamujyanye kwa muganga tumugejeje baratubwira ati rwose amaze iminota batubwira iminota amaze ko ayimaze umwuka washize noneho navugije induru mvuze induru ndavuga ati mama ntabwo wagombaga gupfa rwose utankoreye n'ubukwe ariko se mama ibi ni ibiki koko mama kubera iki wagenda uyu munsi kandi ubizi ko twese twari twakubabariye mama kuko ibi ni ibiki ukoze nararize ndarira nta muntu n'umwe washoboraga kumpagarika kurira icyokora nyine Stefan araza aramuriza arakomeza atangira kunyumvisha ukuntu ari cyo kintu Imana yari itegereje ko twese tumubabarira turi batatu arakambwira ati wowe njyewe na papa wawe akumva ko papa wanyu babanye iki gihe cyose yaranze kumubabarira ko amubabariye nawe nubwo wumvise inkuru y'uburwayi ukaba umubabariye ndetse ko n'umukwe we amubabariye ndetse agiye kubana n'umukobwa we ati rero ndumva aruhutse mu mahoro atahubwo mureke rwose wowe ijoro narikoreye urumva bwa mbere yabwirijwe n'umutima kubivuga ati none kandi birangiye neza atahubwo icyama natwe tukazapfa nk'uko mama wawe wapfuye kuko apfuye mu mukiranutsi nararize ndarira ariko kuko nanjye natekereza nkumva mama atashye neza ubwo rero ibirori byo kumushyingura byarabaye ari nabwo papa yafashe ijambo abwira abantu bose ukuntu yabayeho igihe cyose kubera ikosa rimwe umugore we yamukoreye yaranze kumubabarira atari ku munsi namubabariyeho nibwo namubuze abwira abantu bose baje gushyingura aravuga ati nyamuneka niba umuntu agusabye imbabazi kandi ukabona ko kuko amaramaje kabikwiye ku mutima akakubwira amafuti ye yose atayaciye ku ruhande ni ukuri mubabarira ukimufite munsi yapfuyeho yaricaye aratuganiriza asubiramo amateka yanjye nawe abwira umukobwa we ibintu byose ubuzima bwe bwose harimo n'ibyo yavuze ko ari bishyashya atari ko yarabirangije atera isengesho mu isengesho ararangiye ati rero uku numvaga namubabariye nabohotse n'uku numvaga ngiye kumukunda urukundo rwose atari ku munsi nibwo namubuzeho ati rero inshuti zanjye mureke dukunde umuntu tukimubona tumwereke urukundo tukimufite tumubabarire kuko abantu bose barakosa tumubabarire tumufite tumwereke urukundo ati kuko tuvugana nubwo namaze kubabarira umugore wanjye atari ko ntacyo bimaze kuko namubuze ku rwanjye ruhande ntacyo bimaze ati gusa kuri we yagiye abizi neza ko namubabariye yaruhutse naruhukire atari kubona ku isomo y'uko nakabaye naramubabariye kera igihe cyose tumaranye kuko yambereye umwiza mbere umwizerwa nyuma y'aho akirijwe nakabaye rwose naramubabariye ubwo rero gushyingura byararangiye nyine ariko abantu bose wumva ko bakuye isomo aho hantu muri anteruma ya mama ubona ko abantu bose bahakuye amasomo abantu bose baratangara baravuga bati ni ukuri pe birakwiye azajya yihutira kubabarira kandi agatinda kurakara ati nubwo umuntu yakora amakosa meza ate ariko umuntu wese akwiye imbabazi abantu bose nyine wumva ko ari ryo somo batahanye icyo gihe papa ahita avugira imbere y'abantu arababwira ati cyokora icyo mpamya cyo ni uko imana iriho ati imana umugore wanjye yakurikiye niyo nshaka gukurikira abantu bose barishima abantu buzura umwuka muri anteruma ya mama abantu buzura umwuka na papa uwo munsi aranezerwa cyane aravuga ati
bwose ijuru ryakiriye umugeni waryo papa satangira arakizwa ngeho n'ubundi nari nkijijwe iminsi yarageze rero haburaga igihe gitoya ngo ngewe na Stefane dukore ubukwe papa rero yadukoreye ubukwe bwiza cyane ubukwe bw'abakristo kuko mbere nyine nari mbisi kanywa amayoga menshi nkajya mpangayikishwa n'ukuntu papa azadukorera ubukwe burimo amayoga burimo izo nshuti ze zipfuye amaso ariko nshimishwa n'ukuntu nyine igihe cy'ubukwe cyageze papa yarafashe desisiyo ari umuntu mwiza asigara umukozi w'Imana akijijwe asenga kuri egirize ya mama bose bataha ubukwe aho papa asengera bataha ubukwe abapasiteri baraza gira ubukwe bwiza cyane ngewe na Stefane turabana tuvuga ngo tujya gufata imiti tukayifatira ku gihe kandi tubona dufite ubuzima bwiza iyo dukurikije inama za muganga ngayo nguko rero ngiyi inkuru yanjye inkuru navuga ko nshimira Stefane mu nkuru zose kuko ari mu bantu bahinduye ubuzima yaba ubwa papa yaba ubwanjye yaba ubwa mama mbese Stefane ni umuntu ku buryo yarandebye angirira impuhwe nubwo meze ntyo nubwo ndwaye ariko aravuga ati nimara kumva iyi nkuru ntabwo ibintu ari Fiona wabyiteye angirira impuhwe atyo rero yemera ko tubana biruhura umutima wa mama biramuherekeza arataha bituma akizwa bituma nkora ubukwe nanjye nishimye nibagirwa ko nananduye ibyo byose ndabyibagirwa tubayeho turi abakristo turasenga twarabyaye dukurikiranwa n'abaganga baduha imiti kandi rwose ubona dufite ubuzima bwiza tugeze rero ku musozo w'inkuru yacu ya reka dushimire Fiona wakoze cyane gusangiza abakunzi ba Day inkuru yawe nize ko bakuyemo amasomo y'ubuzima isomo rya mbere ni isomo papa wa Fiona yize ry'uko ukwiye kubabarira ukimureba ukimufite isomo rya kabiri ni uko dukwiye kugira imitima myiza nk'umutima wari muri Stefane ubwo yatekerezaga ko Fiona atari we wikururiye ibyo agakomeza ubukwe bugakomeza byaruhuye imitima y'ababyeyi be ndetse bikomeza na Fiona kuba yaravukanye kandi asa nk'umubyibagiwe kandi tugire n'umutima wari muri Fiona ubwo yumvaga iyo nkuru yose ya mama we urukundo yakundaga mama we rwarushije imbaraga amafuti yose ya mama we bituma abyakira bihesha na papa we kubyakira kuko urumva umugabo akibyumva yabureminze umugore kandi yamubwije ukuri kose ari ku mwana urukundo yakunze mama we rwari rufite ireme rwari rufite imbaraga ku buryo n'ubwo bwose yumvise ibyo yarari na tayari yo kumva ko ubukwe bwe na Stefane bwapfuye ariko ntabwo yigeze yuka mama we nabi twirinde kuvuga amagambo mabi ngo ni uko inshuti zacu zakoze ibintu bikomeye umuntu uko zaduhemukiye bikomeye kuko amagambo tubabwira arabakomeretsa kandi agatuma banibaza twabakundaga ese kuko urukundo twabakundaga rwari urwanyarwo cyangwa se ntabwo rwari urwanyarwo rero twirinde niba umuntu akoze ikosa gerageza ubyumve umwumve kuko nawe ababikubwiye ikindi kandi wese arakosa tujye duhora tubitekereza ku muntu wese akosa wakoze rero gufata uyu mwanya wose ukabana na Fiona ari kutubwira inkuru ye mu ijwi rya Celeste Habonimana nk'uko bisanzwe niba utarakora subscribe uyikore turabakunda cyane rero tuzabane no mu nkuru z'ubutaha bye.